Uwiteka Imana nagukiza izo nshuti mbi, inshuti z'indyarya. Indyarya ntizigukurweho mu izina rya Yesu. Umuntu araza akakwigiraho indyarya, akakwigiraho inshuti, akakwigiraho yewe icyabaye mu rugo rwawe, ukirukanka ukamubwira, abona ahuye nabo. Izo ndyarya Imana nizikubite, Imana nigukureho izo ndyarya z'indyamirizi, nikubite, niteshe, nigukureho indyarya. Uzi indyarya ubana nayo mugasangira mukagendana, warwara ikaba yakugezeho kugira ngo irebe uko umeze, bene uwo ntiwanamumenya, ntiwanamenya ko afite ubutiriganya. Ariko witinya. Hello, murakaza neza kuri Muzankunze TV. Ihabwa ikuzo Mana ya Abrahamu, kubw'imirimo myiza wakoze, wanyeretse kera yuko unkunda, none uyu munsi urabinyeretse. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Iyo utamba hafi murengezi, mba naramanutse ngikuzimu, wemeye kuza kundwanirira, kunesha nukwawe mucunguzi. Imigambi we, imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Muze mwese abemera ko Yesu ari we ngabo yacu idukingira, haba ku manywa haba nijoro, tuvuge duti shimwa Mukiza. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Muze mwese abemera ko Yesu ari we ngabo yacu idukingira, haba ku manywa haba nijoro, tuvuge duti shimwa Mukiza. Oh haleluya! Yo, imigambi y'Imana ntabwo ariyo y'abana b'abantu. Gukora kw'Imana ntabwo ariko kw'abana b'abantu. Nkuzaniye inkuru ivuga ngo imigambi y'Imana ntabwo ariyo y'abana b'abantu. Abantu bo bagufiteho imigambi, hari abagucura bufuni na buhoro, hari abaguhiga, hari abakugambanira, ariko nkuzaniye inkuru iri ikubwira ngo imigambi, haleluya, imigambi y'Imana ntabwo ariyo y'abana b'abantu. Ngo iyo utamba hafi murengezi, njye mba naramanutse njye kuzimu, ariko yemeye kuza kundwanirira. Haleluya, yemeye kuza kukurwanirira. Nawe niba ubyemera uvuge ngo amina, nawe niba wumva ko ikurwanira uvuge ngo amina. Witinya. Ntugire ubwoba, ntukuke umutima, kuko Imana umurengezi wawe arahari. Imana ishobora byose, Imana ikiranuka, Imana ivuga bikaba, Imana itajya yivuguruza, Imana itumva amabwire sha. Haleluya! Imana yacu ntabwo yumva amabwire. Umuntu we ashobora kumva amabwire. Urabazi benshi bumvise amabwire, yaba agiye kugira icyo agukorera, hagira ugira icyo amubwira, akamubwira: "Turiya buriya ureba, buriya niko yabaye, ntabwo uzabishobora ibye." Agahita ahindukira kuko yumvise amabwire, icyo yari agiye gukora akakireka. Ariko nkuzaniye inkuru ikubwira ngo witinya, ntukuke umutima, ntuhangayike. Imana yacu ntabwo yumva amabwire. Iyo iza kumva amabwire, jyewe Minyone mba narapfuye. Iyo iza kumva amabwire, ntabwo nari kuba nkiriho. Iyo iza kumva amabwire, aho ngeze ahangaha ntabwo nari kuba mpari. Nawe uhumure, ntabwo Imana yacu yumva amagambo, ntabwo Imana yacu yumva amabwire. Ndakubwiye ngo witinya. Haleluya! Witinya, wikuka umutima, wihangayika. Hari uburwayi bukurembeje, Yesu ari ku ngoma. Hari ibigeragezo bikugose, intambara z'uburyo butandukanye, amagambo yabaye menshi, bakuvuze ku musozi wahindutse igitaramo. Witinya, witinya, wikuka umutima. Hari Imana itabara, hari Imana ijya irenganura abarengana, hari Imana ijya itabara ntagire uyitangira. Witinya. Haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane. Iyo ntangiye kuvuga urukundo rw'Imana, iyo ntangiye kuvuga imbaraga z'Imana, ndabyibuha, ndabyibuha nkumva nguwe neza, ndabyibuha nkumva ndagenda nkandagira bikemera. Kubera yuko ntutinye niba yaravuganye nawe, niba yarakubwiye ngo nza gutabara, nza kurengera, nzagukuraho igisuzuguriro. Oh haleluya! Nzagukuraho igisuzuguriro, nzakurenganura, nzagutabara, nzakugaburira, nzakwambika. Iyo nza y'Imana ntabwo igihera, kuko Imana ntibeshya. Imana si umuntu ngo ibeshye. Oh haleluya! Imana si umuntu ngo ibeshye. Ni Imana ivuga bikaba, ni Imana ikora bigakoreka, ni Imana igisohoza amasezerano. Kubera yuko niba ufite isezerano, ntabwo icyo yakubwiye kizahera. Haleluya, haleluya! Ndanezerewe, nshimiye Imana umuremyi w'isi n'ijuru, nshimiye Imana nyir'ijuru n'isi, umurengezi w'ubugingo, agakiza kacu, byiringiro by'abayihungiyeho, yitagirya ruswa, ikomeje kubana nanjye, ikomeje kubana nanjye, ikomeje kundinda, ikomeje kundengera, ikomeje kumbera amaso, ikomeje kumbera ubuhungiro, ikomeje kumbera ubwugamo, ikomeje kumpa ijambo, ikomeje kumbwira, ikomeje kuvugana nanjye. Nawe aho uruhumure, uyishikamizeho, umutima wawe ntujye kure yayo, ntunyuranye nayo. Imana irahari kandi iratabara kandi ishobora byose kandi irakiranuka. Haleluya! Yo, uri Imana yo kwiringirwa no kwizerwa, uri Imana y'agakiza kacu. Iyo ntangiye kuvuga imbaraga zawe birandenga, iyo ntangiye kuvuga urukundo rwawe birandenga, iyo ntangiye kuvuga ukuntu ujya wiyerekana ko ubwoko bwawe bwakwiringiye, nuzura umunezero nkaguhimbaza. Ayiwe, nuzura umunezero nkavuga ngo urera, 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 urera kandi urakiranuka. Uyu mugoroba ndagushimye, Uyu mugoroba nguhaye icyubahiro, uyu mugoroba ndakunezerewe, uyu mugoroba nguhaye ikaze na karibu, uyu mugoroba ndakwinginze ngo wororokere kubana nanjye, imbaraga zawe zingote, ubuntu bwawe bungote, abakurikiye ijambo ryawe unyemerere Mwami, bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye, abarushyi baruhure, abarwayi bakize, abari mu bibazo bitandukanye ubabere igisubizo, ababuze inshuti ubabere inshuti, ababuze imiryango ubabere umuryango mugari, ababuze ihumure ubahumurize. Ratayeregerere monde tesayini ayirere botakidre shandere babasande kidre. Erega uri Imana, uri ndiho, wahozeho, uzahoraho, uri se w'imfubyi, ukaba umugabo w'abapfakazi. Ntawaguhungiyeho n'umwe uzakorwa n'isoni, nta n'uwaje imbere ngo atahe atakubonye. Haleluya! Mwami, ntawakwiringiye uzakorwa n'isoni, uretse abava mu masezerano nta mpamvu. Unyemerere nyagora ku ngoma, kubera yuko ngo wa mwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, ngo kugira ngo buri wese yigerere yakubwira ibiruhije umutima we, anihe agutaka, akubwira, akwinginge. Gusenga kwacu kugera imbere yawe. Sengeye abagiye kumva ijambo ryawe, Mwami, ntabwo ari ijambo ryanjye, ni iryawe. Ndararika Mwuka Wera ngo ugendagende, uhindure, ugende mu mitima bakurikiranye, Mwami, ubu butumwa bwiza. Ababuze ibyiringiro basubizemo ibyiringiro, kuko udakoze isoni. Abatentebukiwe wongere ubasange, Mwami. Abasubiye inyuma wongere ubabyutse, abananiwe mu rugendo wongere ubahereze impamba, kubera yuko iyi si iradukurura, iyi si irimo byinshi, iyi si irimo amananiza menshi, ariko uwakwishingikirijeho ntazagwa. Ngwino uganze kandi utegeke. Ni mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu dusabye twizeye, amen. Haleluya, haleluya! Imana yacu nishimwe cyane. Wowe unkurikiye, ukurikiranye Mpumuriza ngo uhumurize, nkuzaniye ijambo rikubwira ngo witinya. Erega ahari kurira kwararira umuntu, ariko nyamara bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Ahari umubabaro uriho uhura nawo nta muntu n'umwe ubyumva. Buriya iyo umuntu arwaye, afite ikibazo cy'uburwayi, nubwo uwo muri kumwe yaba agukunda bingana iki, uburibwe ufite we ntabwo abwumva, usibye kuko ubona utaka, ariko uburibwe ufite we ntabwo abwumva, kandi aragukunda ntakwanga. Ariko hari Imana, hari Imana ijya yumva uburibwe bwacu, hari Imana ijya yumva umubabaro dufite, hari Imana ijya igendana natwe, hari Imana ijya yumva gutaka kwa buri muntu aho ari, aho aherereye, aho arwariye, aho ari mu buribwe. Abaganga bakubwiye ngo indwara ntizakira, barananiwe, ariko Imana ntijya inanirwa. Imana ishobora byose, Imana irakiranuka, Imana ni inyembabazi, Imana ni urukundo. Haleluya! Nkuzaniye inkuru ikubwira ngo witinya, ntukuke umutima. Ibikugoye ni byinshi, ibiguhiga ntibizabura, ndetse n'abakurwanya barakomeje, ariko Imana nyir'ijuru n'isi nivuganye nawe nonaha, irakubwiye ngo witinya. Wowe urushye, uremerewe, amagambo yabaye menshi: uriya azagereza he? Ariko uriya muramuzi, ariko uriya ibyo murabizi, ariko uriya niwe, uriya yarananiranye, uriya ni ikivume, uriya afite karande. Mbese karande niweho baje bazirundaho, ariko mu muryango w'iwanyu niweho karande zikurikirana gusa. Nkuzaniye inkuru ikubwira ngo witinya. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo utaza kugira ngo ni amagambo yanjye, cyangwa se n'ibyo ndiho nivugira, cyangwa se ni siyasa y'abavugabutumwa. Iyi Bibiliya irimo ubuhanuzi, iyi Bibiliya irimo kurya by'ubugingo, iyi Bibiliya irimo isoko y'umunezero, iyi Bibiliya irimo byose. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Aho uremera Imana icyubahiro, uyibwire ngo wa Mana we warakoze. Uyibwire ngo: "Wa Mana we, n'ibi ngibi ndiwanyuramo," hari uyibutse ko hari ibyo yakoze. Numara kuyibutsa cya kindi yakoze, nurangiza ubwire Satani ngo: "Sata, Imana yakoze kiriya n'iki ngiki, ntabwo izakinanirwa." Imana ishimwe cyane. Twagiye muri Esaya. Oh, haleluya! Yesaya Oh, Yesu ni mwiza, urera kandi urakiranuka, ni ukuri. Imbabazi zawe zihoraho iteka ryose, ndakunezerewe. Haleluya! Yesaya 41, umurongo wa 8, haranditse ngo: "Ariko weho Isiraheli, umugaragu wanjye, Yakobo natoranije, rubyaro rwa Burahamu inshuti yanjye, wehoho nahamagaye nkagukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti: Uri umugaragu wanjye, naragutoranyije, sinaguciye. Ntutinye, kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe, kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye." Haleluya, haleluya! Ariko wehoho, wowe aho uri wivuge: "Wehoho Minyone nshuti yanjye, wowe natoranyije nkagukura hirya no hino, nkagukura mu bibazo, nkagukura mu ntambara, nkagukura mu bikomeye, nkagukura mu isayo y'ibyaha." Yesu nashimwe cyane. Hano yatubwiye ngo: "Witinya, ntugire ubwoba, ntukuke umutima, ntiwihebe, ntiwiganyire, ntugire, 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 ntugire." Ayiwe! Ngo: "Uri inshuti yanjye natoranyije, uri inshuti yanjye, ntabwo naguciye, uri inshuti yanjye magara, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Nubwo waciye muri biriya byose, nubwo waciye mu ntambara, nubwo waciye mu bigeragezo, nubwo uri mu buribwe bw'uyu mubiri, nubwo hari uburwayi ufite, nubwo hari ukwangwa, nubwo hari ugusuzugurwa, nubwo witinya, naraguhamagaye." Ese wari uzi ko uri mu muhamagaro w'Imana? Ese wari uzi ko watoranyijwe? Haleluya! Waratoranyijwe, Imana yaragutoranyije, yarakurebye ibona ko ukwiriye, ibona yuko uri uw'agaciro, ibona ko uri uw'umumaro, ibona ko mu gihe gisa n'iki ngiki uri uwuriwe. Hari igihe umuntu anyura mu bigeragezo, agahura n'ibibazo, kandi akavuga ubutumwa, cyangwa akaba ari umupasiteri, cyangwa se akaba ari umuvugabutumwa, cyangwa se akaba ari umuririmbyi, cyangwa se akaba afite icyo akora akorera Imana, ukaba ugira neza, ukaba utanga, nta muntu wakugirana ikibazo, nta muntu wasonza muri kumwe, nta muntu wakwambara ubusa, ariko ibibazo bikanga bikakugota, ibibazo bikanga bikakugota, ibibazo bikanga bikaba ibibazo. Ariko hari Imana ikubwira ngo: "Witinya, naraguhamagaye, naragutoranyije, nagukuye muri bwa businzi, nagukuye muri bwa busambanyi, nagukuye muri bwa bujura, nagukuye hahandi." Ugenzura urebe aho Imana yagukuye ujya guhabwa agakiza. Witinya. Oh, haleluya! Ntutinye, ndi kumwe nawe, ntiwihebe, ndi Imana yawe. Ihagarara maze urebe ukuboko k'Uwiteka. Uwiteka uteye ubwoba, ibirwa byaragutinye, wakunkumuriye ingabo z'Abanyegiputa mu nyanja. Oh haleluya! Witinya, ntugire ubwoba. Reka mbabwize ukuri, buriya Abisiraheli bakiri mu Egiputa, bari mu Egiputa, ubutabazi ntaho babubonaga. Abisiraheli bakiri mu buretwa bumvaga nta gutabarwa bafite. Abisiraheli bari mu gahinda, iyo ukurikiranye iriya filime bagerageje gukina, abakecuru babanyuzaho ibimashini babikoreza amatafari, yo mbega uburetwa! Ariko hari uburetwa uyu munsi wa none natwe turimo. Reka mbabwize ukuri, hari ubuzima, imibabaro tunyuramo tukabona turi mu buretwa, ndetse waba ubirimo ukaba ubona nta butabazi, ukaba ubona gutabarwa ari ntako, ukavuga ati ariko ubundi iyi Mana yanyura hehe? Iyi Mana yaca hehe nanjye? Ese ubu nanjye iranzi? Ese ubu nanjye, ayiwe, nanjye ubiranzi n'iyi myaka maranye ubu burwayi, nanjye ubu isi y'Imana iranze n'ibi bigeragezo mpura nabyo n'izi nyatsi, ese iyi Mana iranzi? Ariko witinya. Haleluya, haleluya! Witinya wowe urushye, witinya wowe uremerewe. Upfa kuba hari Imana wiringiye, upfa kuba hari Imana wizeye, ukaba uri kumwe nayo. Nta joro ridacya, nta mvura idahita, kuba ufite Yesu nta joro ridacya, nta joro ridacya, nta mvura idahita we. Haleluya! Nta joro ridacya, nta mvura idahita, kuba ufite Yesu nta joro ridacya, nta joro ridacya, nta mvura idahita. Umubabaro urimo witinya, bakwanze, bagusuzuguye, abakuvuga babaye uruhuri, yewe ntawe ugucira akari urutega, yewe wabaye iciro ry'umugani. Abugiriye neza nibo bakugirira nabi, abugiriye inama nziza ahubwo nibo bakugambanira. Ariko Uwiteka Imana nagukiza izo nshuti mbi, inshuti z'indyarya, indyarya ntizigukurweho mu izina rya Yesu. Umuntu araza akakwigiraho indyarya, akakwigiraho inshuti, akakwigiraho yewe icyabaye mu rugo rwawe, ukirukanka ukamubwira, abona ahuye nabo. Izo ndyarya Imana nizikubite, Imana nigukureho izo ndyarya z'indyamirizi, nikubite, niteshe, nigukureho indyarya. Uzi indyarya ubana nayo mugasangira, mukagendana, warwara ikaba yakugezeho kugira ngo irebe uko umeze, bene uwo ntiwanamumenya, ntiwanamenya ko afite ubutiriganya. Ariko witinya. Oh haleluya! Witinya wowe urushye, witinya wowe wahuye n'izo ndyarya, wigira ubwoba. Uwiteka Imana niwe uvuganye nawe, yaraguhamagaye, aguhamagara mu muhamagaro w'igiciro, aguhamagara mu izina, arakubwira ngo witinya, ntugire ubwoba. Indyarya zikakuba iruhande, mukabana, ukamubwira byose ntacyo umukinze. Uwiteka Imana natesha izo ndyarya imbere yawe, Uwiteka Imana nakubite hasi izo ndyarya, nazi gukura iruhande. Nabanye nazo, nazimenye ku munota wa nyuma. Hari indyarya yo, humura witinya. Ese uri kumwe nazo? Zatumye ucogora, zatumye unanirwa, zatumye uva mu byizerwa. Ndakubwiye ngo witinya, hanga amaso Uwiteka Imana, hanga amaso nyir'ibihe, hanga amaso agakiza, hanga amaso Imana nyir'ijuru n'isi. Iraje ikubite, iraje ikubure ibidafite umumaro ku buzima bwawe, iraje iteshe ibidafite agaciro, iraje ikubite hasi ibyiyita inshuti atari inshuti, iraje ikubure, iraje ikubure, witinya. Ayiwe, hari indyarya ugendana nazo zikakwihishamo, zikakubamo, ukagendana nazo, ugasangira nazo, ukaganira nazo, wakubitana n'akabazo ukababwira uti noneho ndapfuye. Njyewe byambayeho tukiri mu bibazo by'inzu, banke iriho izunguruka ishaka kuza guteza. Hari indyarya nabanye nayo sinabimenye, akageze nkamuganiriza, nkamwizera, nkamubwira ABCD, yarangiza agahindukira akaba ariwe uhamagara kuri banki, agahamagara akabwira ati mva noneho bimeze bityo, noneho ye baba we ntabwo mubizi, noneho bye yasaze, noneho umugabo we noneho yamucitse, ntazi ahantu ari, ariko mwebwe ntimukangwe n'ibyo, nimuze umugabo arizana. Iyo ni indyarya, iyo ni indyarya ikakwihishamo, ikakubamo, nawe ugenzuye urasanga hari izo ufite. Ariko Uwiteka Imana avuganye nawe nonaha, araje kubura ibidafite umumaro kuri wowe, araje kuzanira inshuti z'umumaro. Uwiteka Imana araje guha inshuti z'umumaro mu gihe gisa n'iki ngiki. Witinya, turi ku ijambo rivuga ngo witinya. Wowe watoranyijwe, wowe wahamagawe n'Imana, wowe wagize icyo uvugana n'Imana, wowe wumvise ijwi ry'Imana yakubwiye ngo nza gutabara, nza bana nawe, nza gendana nawe, nza y'Imana. Iyo ari Imana yavuganye nawe atari amasezerano y'amahuri, Imana urayibona bien, Imana urayibona. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwiteka Imana avuganye nawe nonaha, arakubwiye ngo witinya, arakubwiye ngo ntugire ubwoba, araje akubure ibidafite umumaro, akubure ibidafite agaciro, akubure ibyakwihishagamo, akubure umwanda, akubure, araje ahindure. Ayi, araje ahindura ibyanze guhinduka, araje acukumbura bya bindi byakwihishemo, araje akugomororere kuko akubwiye ngo witinya. Reka gushidikanya, hagararana n'Imana, ubane n'Imana, uyizere. Nubwo muri uru rugendo bitoroshye, nubwo tugera ahantu tukananirwa, amahwa akatujomba, amahwa ibidukurura bidusubiza inyuma, ubu buzima buradukaranga. Kristo yageze ahantu aravuga ngo umutima urakunze ariko umubiri urananiwe. Umutima urakunze ariko umubiri urananiwe. Data, niba ari ibishoboka iki gikombe kindenge, iki gikombe kintambutse. Uwiteka Imana gutambutse icyo gikombe kikuruhije, Uwiteka Imana gutambutse icyo gikombe kikugoye, Uwiteka Imana gutambutse rataragrere monde tasaya. Yayirebota yasande kidire yashaye, agutambutse, utambuka ugende wemye, utambuka ugende uririmba intsinzi, bana b'Imana, intsinzi. Uririmba intsinzi, ukandagire Satani, umubwire ngo hari intsinzi nabonye ituruka i Gorogota. Ubwire Satani ngo hari intsinzi nabonye ituruka ku musaraba. Witinya, wicogora, wikumva amajwi agusubiza inyuma. Ibyo ucamo none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Mbabarira umbwize ukuri, wavuga ko watabarutse wavuye ku rugamba utararurwanya? None se niba Imana yaravuze ngo nuca mu muriro ntuzashya, urashaka kuva mu muriro utigeze uwujyamo? Ngo nzagukuraho uruvugo, urashaka igukuraho uruvugo utaravugwa? Ayiwe, ariko Uwiteka we, oya! Niba Imana yarakubwiye ko izaguha icyubahiro, izaguha icyubahiro utarabanje gusuzugurwa. Niba Imana yarakubwiye ngo izakwambika, izakwambika utarambaye ubusa. Izakwambika gute? Ahubwo se niba utarambara ubusa ngo bimenyekane, bagukuburire. Hari n'ubura umukuburira, ariko buriya akamubura neza, nibura n'uwakugirira impuhwe ngo aguhereze ake. Wowe rero wagiriwe amahirwe ukagira umuntu akagira uwo mutima akavuga ngo akira, ni ukuri pe, shimira Imana. N'uwo ni umugisha kubona umuntu uguha. Buriya iyo habonetse umuntu uguha ni inzira zo kwambara, kuko Imana yakubwiye ngo nzakwambika. Nihaboneka umuntu ugenda akakugurira agakositime keza cyangwa agatenge keza akakaguhereza, nzakwambika, ariko wabanje kwambara ubusa. Haleluya! Wabanje kwambara ubusa, ariko Imana irakubwira ngo nzakwambika. Kubera iki se tuba twanga? Reka bitubeho, reka bize. Umunsi uzambara abantu bazajya bavuga ati mbega umugore mwiza we, ayiwe, uzi ko buri wa mudamu ari mwiza, ayiwe, mbega umugabo, yo mbega umusore mwiza, burya uriya mukobwa burya ni mwiza kuriya. Iyo Imana yaguteturuye n'abatarebaga barakureba. Iyo Imana yaguteturuye n'ababonaga ko utariho barahindukira bakabona ko uhari, bakabona ko wakwambara ukaberwa, kuko Imana yarakubwiye ngo nzakwambika, nzagendana nawe, nzagusetsa, nzahindura amateka. Izahindura ayahe mateka? Oya, mbabarira umbwize ukuri, izahindura ayahe mateka? Nzaguha amateka mazima, ariko umenye ko hari n'amateka mabi wabanje kubamo. Ubu ugiyewe Imana uko igenda ihindura, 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 hari ubuzima bubi, hari amateka mabi yabanje, hagomba kubaho amateka rero meza, kuko yavuze ngo ngiye kuguhindurira amateka, ngiye kugusetsa kuko hari igihe ntasetse, ngiye kuguhoza amarira kuko narize. Witinya, witinya, ntukuke umutima. Ndabizi, ibikugoye ni byinshi, ibikuruhije ni byinshi, ibiruhije umutima wawe ni byinshi. Niba hari ikintu kivuna, ni uruvugo. Niba hari ikintu kibabaza umutima, ni uruvugo. Abantu barakuvuga, n'utakuzi akakwanga, n'uwo mutaraganira akakwanga. Yewe, biravuna, birababaza. Ariko Uwiteka Imana avuganye nawe nonaha ngo: "Witinya, ntukuke umutima, ntuhangayike." Uwiteka Imana ari kumwe nawe, aje kukurwanirira, aje kukurengera, aje kugutabara, aje kuguhindurira amateka, aje kuguhindurira ubuzima. Niba yaravuganye nawe, ntagire igituma usubira inyuma ngo uve mu byizerwa ujye mu byangwa n'amaso y'Imana. Ahubwo unyemerere wihanganire kuri uwo musozi, wihanganire aho hantu uri. Ndabizi urarushye, ndabizi urababaye, ariko ihangane. Iyo aguhamagaye niyo kwizerwa, iyo avuganye nawe niyo kwizerwa. Ah, haleluya! Iyo avuganye nawe niyo kwizerwa. Ariko icyo nakubwira ngo Uwiteka Imana aje kugukuraho ibidafite umumaro. Indyarya aje kuzikubura, aje gukubita, aje kuguhindurira, aguha inshuti nzima zikugira inama nzima, zikugirira umumaro. Inshuti utaka ugatakana nayo, warira ikarirana nawe, waba ubabaye akabyumva cyane, bikagera mu ndiba y'umutima. Ugera ahantu ugasengera inshuti z'umumaro. Inshuti, mwene Data, kugwiza inshuti zitari iz'umumaro biragatsindwa n'Uwiteka. Uwiteka Imana naguha inshuti z'umumaro, naguha inshuti z'umumaro. Uyu mwaka Uwiteka Imana aguha inshuti z'umumaro, agukureho indyarya, agukureho abagambanyi, agukureho ibidafite umumaro ku buzima bwawe. Tera imbere, avance, kuko uri uw'umumaro, uri uw'agaciro imbere y'Imana, kuko ibiri muri wowe, haleluya, ibiri muri wowe ni bizima. Kandi nawe uzafasha benshi, uzahumuriza benshi, uzaganiriza benshi, uzababwira gukomera kw'Imana. Rare bota ya sandekeredira ya shayini. Uzababwira aho Imana yagukuye, nabo bagira ibyiringiro, ubwami bw'Imana bwubakwe. Witinya, ntugire ubwoba, ntukuke umutima. Witeka Imana avuganye nawe nonaha. Uhanga Nyiringabo Imana, uhanga amaso ibyiringiro by'aho Imana ireba ikavuga ngo: "Umutima we ndawunezerewe, ibyiringiro bye biri kuri jyewe, kwizera kwe kuri jyewe, umutima we uri kuri jye." Uwo ni Uwiteka Imana. Iyo yamaze kubona ko byose wamuhanze amaso, warekuye ya mashami. Hari amashami twishingikiriza, ukavuga ngo wenda hari ngo nimpamagara ninitsamura, ariko hari aho bigera wakwitsamura ukabura ukubwire ngo urakire. Hari aho bigera watsitara ukabura ukubwira ngo komera. Niba uri aho ngaho, nakubwira ngo witinya, ntabwo Imana yakuretse, ntabwo Imana yakwibagiwe. Irahari, izahoraho, ntigihinduka. Utazibeshya ngo ugire ngo wa muntu wagusezeranyije ntasohoze, n'Imana niko ikora. Imana yacu ntiyumva amabwire, Imana yacu ntiyumva ubujajwa, Imana yacu ntiyumva guteranya, Imana yacu ntabwo ijya yumva utwongorero nka twa tundi twa ba bandi baguteranyije, baraguteranyije, igisigaye ni ukugukuramo. Ariko witinya, Imana ivuganye nawe nonaha ngo witinya, iri kumwe nawe. Izagutabara, izajya ikurengera. Iraje ikubite izo ndyarya, iraje ikubite abo bakwiyobagizaho, iraje ikubure, iraje ihindure, iraje ikunkumure, ikureho ibyo byose byaje kukwigiraho akara kajyayo, bikwishushanyaho, bikwereka. Oya, oya, Imana irakureberera, Imana irakureberera. Ivuganye nawe nonaha ngo witinya, kuko itumva amabwire, kubera yuko ntabwo ijya mu rwongorero. Oya, ni Imana ishobora byose. Inshuti yanjye, nakubwira ngo witinya, humura, komera, shikama, ntukuke umutima. Nibakuvuga, Kirisito ntabwo bamuvuze gake. Ahubwo ujye ubanza usuzume, urebe niba ibyo bariho bavuga nta ruhare ubifitemo. Nusanga nta ruhare ufitemo, witurize, wicecekere, ubyibuhe, uvuge ngo kubera yuko nzi ko hari uwavuganye nanjye. Avuganye nawe nonaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Witinya n'ibyo bikugoye, witinya n'ibyo bikuruhije, wikuka umutima, wisubira inyuma, bigufatira mu ntege nkeya urimo, bigufatirana mu bibazo urimo. Hari abantu bashinzwe gufatirana abandi mu bigeragezo, hari abantu bashinzwe gufatirana abandi mu ntambara barimo, ariko witinya, humura. Witeka Imana avuganye nawe nonaha ngo ntukuke umutima, ntugire ubwoba, kubera ko agukunda. Ubwo Umwami Yesu ankunda, ndi amahoro. Ubwo Umwami Yesu agukunda, uri amahoro. Ubwo Yesu atagipfuye, nawe ntugipfuye. Yatsinze urugamba, nawe uzatsinda. Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe cyane. Unyemerere aho uri dufatanye dusenga Imana. Ufate ku mutima wawe, ubwire Imana ngo nzi yuko ushobora byose kandi ntajya kibasha kurogoya imigambi yawe. Nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya iki imigambi yawe. Mu byo ushoboye n'ibi byanjye urabishoboye, mu byo ushoboye ubu burwayi ndwaye urabushoboye, mu byo ushoboye uru ruzerero guhora nzerera ntafite aho kuba, ushobora kumpa gakondo ukampa aho kuba. Mu byo ushoboye nzi yuko utanga ibyo kurya ugabura, nta mpamvu yo kugira ngo nsonze. Mu byo ushoboye, icya mbere ntabwo ijya ibeshya, oya. Icya kabiri igira imbabazi. Icya gatatu ijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Uri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho, nta gace ko guhinduka, uri uzahoraho. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ntabwo igihinduka, ntabwo ari nk'umwana w'umuntu ngo ibeshye. Iyagusezeranyije niyo kwizerwa. Ndakubwiye ngo witinya, humura, komera. Imiraba n'imiyaga ni byinshi mu nyanja, ariko hari uwo muri kumwe uri bubibwire ngo tuza. Haleluya. Hari uwo muri kumwe, hari uwo wizeye uri bwire imiyaga akabwira inyanja ngo tuza, ceceka, tuza. Afite ijambo rimwe gusa ku buzima bwawe, byose bigahinduka. Haleluya, haleluya. Iyo Mana niyo kwiringirwa no kwizerwa. Unyemerere dusenge, ufate ku mutima wawe, ubwire icyo kibazo, ubwire icyo kigeragezo, ubwire iyo ntambara, ubwire ibyo bikugoye, umere nk'umusirikare ku rugamba. Buriya reka nkubwize ukuri, umusirikare ufite igipimo nyacyo iyo agiye kurasa ntahusha. Target ye ayikubita hari ikibazo. Pa nawe unyemerere ukubita isengesho, urase, usenye hahandi hari ikibazo, urase, ukubite. Nurasa ku kibazo, isengesho ryawe reka guhuzagurika, reka guhuzagurika, reka kuvangavanga, reka kure. Wireba hirya, wireba hino, tumbira urebe aho ikibazo kiri, nurangiza ukubiteyo. Ndabizi neza ko byose birashoboka kuwiringiye Imana. Unyemerere dusengane Imana. Aho uherereye hose, uri kwa muganga, uri mu rugo, uri mu kazi, wowe urushya uremerewe, ushobora kuba ufite amafaranga, ayo mafaranga akaba atagukemurira icyo kibazo ufite. Ushobora kuba warize amashuri menshi, waraminuje, ariko ayo mashuri nta kintu yagufasha. Ushobora buriya hari ikintu amafaranga atajya akora. Amafaranga ntabwo yazura uwapfuye, amafaranga ntabwo yagukiza atari Imana irambuye ukuboko ngo igukize. Ushobora kumbwira ngo natanze amafaranga, ariko hari abayatanga bakajya no kwivuriza hanze bikarenga bagapfa. Hari ushobora byose, ni Kirisito. Ufate ku mutima wawe, ubwire Kirisito, umubwire ngo nzi ko ushobora byose kandi nta kijya kibasha kurogoya imigambi yawe. Mana, nzi yuko hari ibyo wakoze, ibyo wakoze rero ujya kubikora nta ruhare nabigizemo. Niki ndakwinginze unyemerere ugikore. Niba yarakubwiye ngo izaguhindurira amateka, humura, reka kwirwanirira, reka gutangira gushakisha, ushaka ibidafite umumaro, ushaka ibigukura ku Mana, ahubwo tumbira Yesu, niwe banze ryo kwizerwa, niwe nyir'ibihe, niwe ujya uhindura imvugo, agahindura amagambo bavugaga. Abavuga ngo arapfuye bakavuga ngo none habayeho, noneho agasura afite murakazi, noneho mwari muzi ukuntu asigaye ameze, noneho mwari muzi we, noneho mwari muzi abana be, noneho mwari muzi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Munyemere mureke dusenge. Dufite Imana ishobora byose, dufite Imana ikiranuka, dufite Imana ijya yumva gusenga, dufite Imana ijya ihindura ibyanze guhinduka. Unyemerere dusengane, kandi Imana irumva igatabara, irumva igasubiza. Nyiringabo, Imana yacu, urera kandi urakiranuka, uri ubuhungiro bw'abakwizeye, uri rubasha kuko ubasha byose, nta gihe kibasha kurogoya imigambi yawe. Uzi ibyo wibwira kutugirira ntabwo ari ibibi, ahubwo ni ibyiza. Ibyo byiza turabikeneye, dukeneye imbaraga zawe, dukeneye amavuta yawe, dukeneye gukomera kwawe, dukeneye kugendana nawe. Nsengeye uyu mugabo ubashije kumvira ijambo, afite ibimugoye, afite ibimuruhije. Rambura ukuboko kwawe, umuhe agakiza gahamye, umuhe kwizera guhamye, umuhe kuguhanga amaso, umuhe kugukurikira. Nurangiza uhindukire umurwanire intambara, kuko urugamba atari urwe, umurwanirire Mwami, kandi tuzi neza ko kunesha ari ukwawe. Uyu mubyeyi urushye, uyu mubyeyi uremerewe, uyu mubyeyi wabuze igisubizo, mubere igisubizo, mubere ubuhungiro, umuhe guseka, umuhe kunezerwa, umuhe umwuka wawe wera, agakiza kawe kagwire muri we. Ntabwo utabaza umutabare, ntabwo uhamagara umwitabe, nakomanga umukingurire. Turabashimiye mwese mwari mukurikiye Mumuriza ngo uhumurize. Bye, ciao ciao.